nge nyine byo navuze ku rwacu ruhande ntabwo nabimenye niba bitaragezeho cyangwa byaragezeho niyo mpamvu navuga ngo ntabwo twe twabimenya niyo mpamvu inzego zagomba gukurikirana zikamenya niba mu by'ukuri niba ari byo cyangwa atari byo inshingano yacu yari iyo ngiyo kuvuga ngo hageze ibikoresho cyangwa ntabyo hageze n'umuhanda ugeze ahangaha harabura iki n'iki n'iki kugira ngo ibikorwa bikomeze ibyo byose byari bimaze amezi arindwi ibyo bikoresho biri aho ngaho kugira ngo wabyumvise ari ku maradiyo na hehe ni ibibazo byo kunyereza umutungo byo gukurikirana uwo mutungo wa leta ko bavuga ko se hari abantu nk'uwatanze amasoko kariwe wakabaye ari gukurikirana ibibazo by'aho bagiye mwongeye kwirirwa nshuti bakunze mu Mavuta TV online nizere ko mumeze neza cyane mukomeje kugira ibihe byiza cyane uyu ni umwanya makuru mu kinyarwanda mwategure kandi mugiye kugezwaho nanjye Nsengimana Theoneste Abakozi 16 b'akarere ka Rutsiro bahagaritswe bashinjwa ruswa no kunyereza umutungo ufitiye rubanda akamaro bavuga ko barenganyijwe aho bahaniwe amakosa yakozwe na komite nyobozi bakavuga ko abakabaye bahanwa ubu aribo basigaye mu kazi aba bakozi kandi banashinja umuyobozi w'aka karere ayinkamiye Emerance kubikoreza ibibazo batazi mu rwego rwo kubikiza ikibazo nyamukuru cyatumye aba bakozi bahagarikwa mu kazi ni isoko ryahawe rwiyemezamirimo ryo kubaka umuhanda wa VUP nyuma biza kugaragara ko hari ibikoresho birimo umucanga n'amabuye bitangiye ageze ku mirenge nk'uko ubuyobozi bwabivuze itangazo ryanyujijwe ku rukuta rwa Twitter rw'aka karere kuwa kane tariki ya 6/2/2020 rivuga ko abahagaritswe barimo abanyamabanga nshingwabikorwa b'imirenge batanu abakozi 9 bo ku rwego rw'umurenge na 2 bo ku rwego rw'akarere muri aba bakozi bahagaritswe kandi harimo n'abashinzwe imyubakire mu mirenge ya Rusebeya Nyabirasi ndetse n'ushinzwe imari mu karere ka Rutsiro uyu wakavuga ko yarenganye kuko ngo bishyura bagendeye kuri raporo zakozwe n'umurenge kuko ngo aribo bagenerwa bikorwa kandi gukindi abishyura bakaba ari batanu none akaba yarahagaritswe wenyine kandi barishyuye atanahari abaganiriye n'ikinyamakuru mu bavu bose bahuriza ku kuba ibyo bakorewe ari akarengane kari gukorwa n'akarere asa bose Alex wari ushinzwe imari mu karere ka Rutsiro yaganiriye n'umubavu umubaza nyirizina icyo atekereza baba barazize avuga ko kidafatika abayobozi baratwandikiye batubwira ko batuhagaritse by'agateganyo amezi atandatu babahagaritse by'agateganyo abakozi 16 bose abakozi 16 bose hanyuma se ubwo akarere karaba kari kuyoborwa gate kayoborwa karayoborwa n'abasigaye hanyuma ariko mu by'ukuri byanze bikunze hari icyo namwe muvuga muti iki kabisa kitwagombaga kukizira hari icyo mutekereza mbonge ku rwanjye ruhande njye ntacyo nkurikije uko dosi imeze n'icyo badushinja ntabwo ari cyo ko ntigifatika ni igiki bo hari dosi yishyuwe ya rwiyemezamirimo yishyurwa yaratanze ibikoresho mu mirenge itandukanye imirenge isinya yakira ibyo bikoresho barangije kubisinya buri murenge ugasinya ibyawo barangije enjeniyeri ukurikirane iyo gahunda ibyo bikoresho nawe asinya yemeza ko babibonye imirenge yose so dosiye bamukorera request iraza kwishyuza ku karere igera kwa ezetifu ivayo arayireba ijya kwa division manager arayireba vayo ijya kwa izayi iwacu muri finance kontabura arayireba kuko njye ntarwo nari mpari urebye basanga dosiye yuzuje ibyangombwa barayishyura turayishyura muri make kuko process ya permanent ni circuit twese ubwo turayishyura so biza kurangira rero batanga amakuru ko hari ibikoresho byaba bitarageze ku murenge kandi mwararangije kubyishyura twararangije kubyishyura rero nkatwe nka finance kuko njye nari nshinzwe finance twebwe twishyura dosiye ntabwo tujya kuri tele
niba harimo gapu ntabwo tubizi buri inzego zabikurikirana mu gihe inzego zirimo kubikurikirana kuko ikibazo kiri muri ribo ubwo twagiye kubona tubona ejo bahatanze amabaruwa duhaye amabaruwa yo kutwiruka rero bwanjye ruhande navuga ko amabaruwa mwayahawe n'akarere niko kabirukanye niko katwe hanyuma muri ribu se bigeze babatumiza ngo musobanure ibyo ngibyo muri ribu n'ubu baracyatumiza ko nkanjye sindanatumizwa hanyuma ni iki mubona nyine kuba barishye umwarishye ibintu bitarageze ku mirenge ngo se mwe ntago mwumva ko harimo ikosa ryaba ryarakozwe nande mbo nge nyine byo navuze ku rwacu ruhande ntabwo nabimenye niba bitaragezeho cyangwa byaragezeho niyo mpamvu navuga ngo ntabwo twe twabimenya niyo mpamvu inzego zagomba gukurikirana zikamenya niba mu by'ukuri niba ari byo cyangwa atari byo none se murakeka hari donc nashaka kugira ngo menye niye mpamvu bitageze ku mirenge kandi inzego zose zaragombaga kubikurikirana mukamenya ko bakamenya ko byanagezeyo oye ubwo wambajije ikibazo kitari njyewe mbaza nka director wa finance ni ukuvuga ngo twebwe ntabwo tujya kuri tere donc ndagira ngo noneho mukurikiranye nka nyuma yaho nta makuru mwamwarumvishe wenda muvuge muti impamvu ibikoresho bitageze kuri tere wenda ni iyi ngiyi wenda rwiyemezamirimo afitanye imikoranire n'abandi bantu wenda bashobora kuba baranavuze bati nimwishyuze amafaranga cyangwa se ni uburyo bashaka kubikizamo wenda bakajya bakorera amakosa nibyo nshaka kugira ngo turebe impamvu yatumye ayo makosa yose aba mwebwe mukabizira kandi mutajya kuri tere mbo nyine niho mvuga ntihabayemo akarengane ko byagombaga kubanza bakakurikirana bakamenya inzego daboro za ribu zigakurikirana zikamenya niba ibyo bintu ari ukuri cyangwa atari ukuri kuko bishobora kuvugwa ari byo cyangwa atari byo ariko njye nkanjye ubwo wicaye hano ku biro ntabwo namenye ko ari byo cyangwa atari byo nta iyi ntuza se uyu rwiyemezamirimo kuba yarahawe isoko nta sano bifitanye wenda n'abandi bayobozi muri ako karere mbo ntabwo byo nabimenya hanyuma amezi atandatu rero murayategereza mubigenza gute mwebwe nta hantu mushobora kugaragariza akababaro kanyu ngo mugaragaze ukuri kwanyu muvuge muti bimeze gutya na gutya ya buri wese ku giti cye nge nakivugira buri wese ku giti cye ubwo afite uko byumva ariko abantu bashobora kugaragaza akababaro kacu ko kugenganywa ko twararenganye mu nzego zibishinzwe zikaturenganura ariko hagati aho no gutegereza kuko ikibazo cyamaze kujya mu nzego ziri kugikurikirana tugategereza umwanzuro tukamenya uko bizagenda mubona ako karengane ari nde wagakoze ya byose wanditse hari urwego rwanditse ni uru urwo rwego ni umuyobozi w'akarere niwe wanditse undi wo muri aba bakozi bahagaritswe n'akarere ka Rutsiro utifuje ko umubavu utangaza umwirondoro we yavuze ko atarabo n'ibaruwa imuhagarika ku bikoresho bivugwa ko bitageze muri imwe mu mirenge ngo bikoreshwe iyi mihanda ya VUP avuga ko ari ibinyoma ntaho bihuriye n'ukuri ibyo masezerano rero akarere kagenye na rwiyemezamirimo ngo byari hagati y'akarere na rwiyemezamirimo twebwe inshingano yacu nk'umunyamabanga nshingwabikorwa kuko tuba dufite imihanda myinshi iri gukorwa ni ukwerekana ngo ubundi uwo muhanda ni uwuhe barangiza kugira ngo ibikoresho batazabifata hatariho barangiza bakazana ibikoresho tukabibona tugakora raporo tukayohereza ku karere umuhanda ugeze aho uri gukorwa ibibazo birimo ni ibihe ubungubu hari ibihe bikoresho hari kubura ibihe rero twatangiye raporo tugaragaza ibikoresho bihari bimaze kuhagera kongera gukora izindi raporo nyuma tugaragaza ibikoresho bikenewe kugira ngo imirimo irangire twari dukeneye amasima kuko iyo micanga n'amabuye byarahageze ariko si byo byubaka bihamaze amezi arindwi hari hakenewe rero ko tubona amasima
tukabona amafera beto, tukabona imbaho n'ibindi bikoresho ndetse n'amafaranga y'abakozi. Ibyo byose twabisabye akarere. Mpera z'ukwezi kwa karindwi tugiye kubona tubona amabaruwa adusaba ibisobanuro ngo twakire ibikoresho ngo kandi nta bihari. Akarengeje baza kubisuzuma ngo barebe ko bihari cyangwa se nta bihari. Ni akarere kabandikiye? Ni akarere katwandikiye kadusaba ibisobanuro. Ibisobanuro ndabitanga. Babwira ko ibyo nasinyiye n'ibyo nabonye. Kubera ko amasezerano akarere kagiranye na rwiyemezamirimo ntabwo nyazi. Niba haraje byinshi cyangwa bike ntabwo nabimenya. Niba hari n'ibindi bizaza ntabwo mbizi ko nta masezerano akarere kaduhaye na distribution plan. N'ubundi ibikoresho bizajya biza rwiyemezamirimo arizana. Yewe n'uwo rwiyemezamirimo uretse kubona umuntu ngo yazanye ibintu ibi bizakoreshwa aha ntabwo twebwe tunamuzi, nta n'impamvu yo kumumenya kuko nta masezerano twebwe twagiranye nawe. Akarere niko kaba kagomba kumenya kuko niko kaba kagiranye nawe. Akarere niko gatanga isoko, kakamenya uwatsindiye isoko, kakamuha bando komande. Inshingano y'umurenge ni ukuvuga ngo hari ibintu bamenye hano. Utanitaye kuri nyirabyo kuko ntabwo biba bikureba. Warangiza ugakora raporo. Umuhanda uhageze, wenda umucanga uhageze, amabuye, ibindi biri kubura dukeneye ni ibingibi. Izo raporo zose twarazitanze rero, twandikirwa tuvuga ko ngo twasinye umuntu, kandi twebwe ntabwo twageze tuvuga ko rwiyemezamirimo yarangije ibikorwa kuko n'ubundi ayo masezerano twebwe ntaho tugaragara muri ayo masezerano. Inshingano yacu yari iyo ngiyo, kuvuga ngo hageze ibikoresho cyangwa ntabyo hageze n'umuhanda ugeze ahangaha, harabura iki n'iki n'iki kugira ngo ibikorwa bikomeze. Ibyo byose byari bimaze amezi arindwi ibyo bikoresho biri aho ngaho. Bati turabasobanurira, barangije bati ntabwo twanyuzwe n'ibisobanuro byanyu, kandi twabwiye ko ibyo bikoresho ko nta na kimwe cyari cyakoreshwaho, ubundi mwaje mukanabireba. Ntabwo bageze bagira uruhare rwo kuza kuri tere byibura bavuga bati twabibonye. Nta nawe diteri twabonye, wenda ngo avuga ati hakozwe igenzura rimeze gusa na gutya. Muri make nguko uko byagenze, hari hashize iminsi ngira nka 15 cyangwa ibyumweru bibiri batwandikiye batubwira ko batangizwe n'ibisobanuro. Bavuga ati tugiye batangizwe n'ibisobanuro kuko bazaza gusura barere cyangwa baze mu igenzura ryabo, bakohereza diteri yakohereza timu z'akarere nk'uko twagiye tubisaba, ariko nta byegeze biba. Ku wa gatatu rero turahamagarwa ku karere twitaba ribu. Waritabye ribu? Naritabye ku wa gatatu dutanga ibisobanuro ibyo batubazaga turabibasubiza. Ubwo ejo nibwo twatunguwe no kubibona mu binyamakuru n'ayo mabaruwa tutarayabona. Kuko mu bayabonye baravuga ko ngo yayijyana kizatangira ku itariki 10/8. Twibaza rero ukuntu abantu bavuga ko bahagaritse abantu bataranabaha n'amabaruwa. Hanyuma se mu by'ukuri ni iki muri kubazwa? Ni muri kubazwa ibikoresho wenda mwakiriye, cyangwa muri kubaza ko mwakiriye umuntu wenda utabahaye ibikoresho? Ni iki mu by'ukuri muri kubazwa? Ibikoresho twakiriye kandi birahari. Naho numvise bagiye basura uyu munsi ribi yabashije gusura, tunashimira cyane ko byibura bagize imikorere myiza yo kujya no kuri tere ngo ibyo bintu babyirebe. Tubaza impamvu akarere katagize ubushake bwo kuza gusura ibyo bintu ngo barebe niba ari ukuri koko twabikoreye raporo ko bihari kandi bidahari, ahubwo bakihutira kutwandikira amabaruwa ameze gutyo. Nubwo ntarayifata ariko numvise ko ari bagenzi banjye bazibonye, nanjye nzajya kuyifata. Hanyuma hari abo twaganiriye bari muri icyo kibazo cyanyu baravuga ngo ni akarengane. Nibyo koko murabona ari akarengane? Ni akarengane gakomeye. Muragakorerwa nande? Turi gukorerwa n'akarere kandi ariko kakagombye kubikemura. Bashinzwe n'ubundi gukurikirana ibikorwa by'akarere byaba biri mu mihigo ndetse n'ibindi biri gukorerwa mu mirenge.
no kureba ko mwe namwe inshingano zanyu muzishyira mu bikorwa no kureba ko natwe inshingano zacu tuzishyira mu bikorwa ntibegeze bagira ubushake bwo kuza gukurikirana n'ibyo bintu bidahari koko nk'uko twabitangaza muri raporo ya buri munsi icya kabiri ibintu bimara amezi arindwi ku muhanda twabuze sima tubura iki byose byo kugira ngo imirimo ikomeze aho naho tubona kuba ari twebwe noneho twashinzwe ibyo bikoresho ntabwo ari byo rwiyemeza mirimo yagiranye amasezerano n'akarere ntabwo ari akarere ntabwo ari rwiyemeza mirimo yagiranye amasezerano n'umurenge ntabwo ari byo bakagombye kwibazwa ahubwo biramutse bidahari koko byakagombye kubazwa rwiyemeza mirimo impamvu atabizanye impamvu atanabizanye njyewe icyo ashinzwe ni ukuvuga ngo mbonye iringane iki ndabyakiriye ntanze raporo ku karere kandi ibyo nabonye narabisize n'ibyagiye bigira ibibazo murabona ko twahuye n'ibiza byinshi cyane mu kwezi kwa gatanu nabyo twagiye tubitangira raporo tuti nyaboneka dore imvura yaguye ibintu biri ku muhanda nta burinzi bufite muduhe sima muduhe karabeko imirimo ikomeze nubwo korona yajemo ariko imirimo itangiye kugira kugwa kugira ngo ikorwe hakomeje kugaragaza icyo kibazo dufite abakozi ba viyipi bari gukora ariko ko nta sima nta ferabeto ntasi kubera isi mutaza n'ibyo bikoresho ngo bikoreshwe ese ubu bo barahembwa ubu bande abakozi abo ngabo nyine bari gukora muri viyipi bararangije urangije gukora barahembwe ariko bari bariya abakozi baharura imihanda abafundi bagombaga kubaka ibyo ngibyo bo ntabwo begeze babikora kubera ko nyine nta bikoresho byari bihari kuko hari umuntu wese kigaragaza akarengane ntabwo ariko twakagombye kubaza inshingano za rwiyemezamirimo kuko na rwiyemezamirimo twebwe nta masezerano yagiranye n'umurenge yagiranye n'akarere twebwe icyacu cyari gutanga raporo ikindi cya kabiri niba abantu badakurikiranye ibikorwa biri kubera kuri tele ibikoresho bakabyishyura uwo wabyishyuye ahubwo niwe wakagombye kugira gute niwe wakagombye kubibazwa ntabwo ari uburangare bw'umurenge biramutse binabayeho ni uburangare bw'abakozi bashinzwe ibyo bikorwa icyacu ni ugutanga raporo ntabwo dukwiye kubazwa ishyirwa mu bikorwa by'amasezerano itegeze tugirana n'umuntu uwo ari we wese kandi noneho icya kabiri twakomeje kubagaragariza ko ibikoresho bihari ntibegeze bagira ubushake bwo kuza kubireba ngo wenda bavuge bati gitifu iyi raporo yakoze niyo cyangwa se siyo bityo duhereho tumuhana cyangwa se tugira ibyo tumushinja ahubwo bihutira kwandika aho kugira ngo bihutire kuverifiya niba bya bindi tubabwira ari byo ariko tuzi ko inzego zacu zikora neza n'izo ubutabera ndetse tuzi ko bazaturenganura kuko ni ibintu bigaragaza ko harimo akarengane cyangwa se muri make natwe ntabwo tubizi hanyuma haba hari wenda nka gahunda yari hari se wenda yo kutumvikana wenda nk'umuyobozi w'akarere akavuga ati wenda nzabikiza cyangwa nzareba uburyo mbakuramo mbashyiremo abandi haba hari nka gahunda wenda yari hari yo kwirukana abantu ntabwo nabimenya kandi iyo bigeze aho buri wese arivugira ku giti cye nta rindi kosa naba nzi negeze gukurikiranwaho haba wenda kumpamagara mu kanama ka disipuline k'abakozi haba kuduhamagara muri komite nyobozi bati makosa aya n'aya kereka wenda abandi baba hari ibibazo bafitanye ariko nabyo nabimenya natwe turibaza impamvu yabibateye icyo tubona tudafitiye gihamya neza ariko wenda iperereza rizakomeza rikabonera gihamya hashobora kuba hari amakosa yabaye no mu itanga ry'amasoko cyangwa n'ibibazo bagiranye n'uwo rwiyemezamirimo bakaba bashaka gusa n'abikingirizi baba ku makosa yakozwe hagati y'amasezerano yabo na rwiyemezamirimo ahubwo bakaba bashakira impamvu mu mirenge ariko mu mirenge si ikibazo kiri kuko inshingano zacu twarazikoze kandi tuzikora neza ibi bikoresho birahari n'igihe cyose twabibasabiye ibyo biraro turabona ko tuba twarubatswe ahubwo ntibakemura ikibazo bafitanye na rwiyemezamirimo kiri ku rwego rw'akarere be kubishakira mu mirenge kuko wenda tuzabyemezwa n'urukiko ariko kuri iriya ngingo turabere nta n'andi makimbirane twazifitanye n'ubuyobozi bw'akarere dukorana neza na komite nyobozi ndetse n'izindi nzego ndetse n'abaturage n'abafatanyabikorwa ni ikibazo cyaba cyabayeho hagati
y'amasezerano akarere kagiranye na rwiyemezamirimo batubahirije bakaba wenda nta wamenya icyakora sitwe niba hari n'amakosa yabayemo sisi imirenge yari ikwiye gukurikiranwa cyangwa se kubibazwa byakagombye kubazwa rwiyemezamirimo. Meya wa Rutsiro Ayinkamiye Emerance yemereye umubavu ko aba bakozi bahagaritswe mu gihe kitarenze amezi atandatu, gusa avuga ko ngo n'aya mezi hari igihe adashobora kurangira mu gihe iperereza ryaba rirangiye mbere. Akavuga ko ibizava muri iryo perereza ngo ari byo bizashyirwa mu bikorwa. Umunyamakuru amubajije nyirizina icyatumye aba bakozi bose uko ari 16 bahagarikwa icyarimwe, yongeye gushimangira ko ngo ari ibijyanye no kunyereza umutungo wa Leta. Abajijwe niba uwatanze isoko atari we wakabaye akurikirana aho rwiyemezamirimo yagiye ibikoresho byo kwifashisha mu gukora imihanda ya VUP, Meya Inkamiye yavuze ko ngo yaba agiye guca imanza. Murakoze nyine nk'uko ubivuga twabahagaritse mu gihe kitarenze amezi atandatu, ni ukuvuga igihe cyose iperereza ryarangira. Iyo ayo mezi atandatu atageraho ikivuyemo nicyo kizashyirwa mu bikorwa. Ubusanzwe ikibazo nyamukuru cyatumye bahagarikwa ni ikihe? Irango wabyumvise ari ku maradiyo na hehe ni ibibazo byo kunyereza umutungo byo gukurikirana wa mutungo wa Leta. Ko bavuga ko se hari abantu nk'uwatanze amasoko kariwe wakabaye ari gukurikirana ibibazo byaho bagiye bashyira. Ibyo naba ngiye guca imanza. Naba ngiye guca imanza. Ariko bivugwa ko ngo ibibazo by'iperereza n'abandi byagaragara ko babigizemo uruhare nabo bakurikiranwa. Hari icyo nashaka kugira ngo mbabaze wenda babavuzeho kijyanye no kuba ari mwe akarere ariko kagomba gukurikirana ibi bikorwa, hanyuma imirenge yo igatanga raporo kandi ibyo bintu byakozwe neza. Ibyo nyine nibyo uvuga nibyo bakubwiye natwe hari ibyo twakoze bigendanye n'amategeko. Hanyuma se ko rwiyemezamirimo we avuga ko ngo byaba ari ukugira ngo kubera ko ngo yari yarabareze mu rukiko akaba harakoze ibyo ngibyo kugira ngo babarira wimbwira ibya rwiyemezamirimo. Ibyo twakoze ni ibyo twabonye bijyanye n'amategeko kubera ko abaturage batabonye ibibagenewe. Ibindi byose birekera ubutabera, ubutabera nibwo buzatanga igisubizo. Hanyuma ubungubu bw'akarere ko guhagarika abakozi 16 nta kibazo cy'imiyoborere kirahungabana? Ntabwo biri buhungabane kuko dufata abandi bakozi tukaba izo nshingano mu gihe hagitegerejwe ko icyo kindi gikemuka. Ikibazo giteye gute? Ikibazo natwe twakimushije ubundi bakivugaho ko twe nta nubwo twari tubizi, ariko mu by'ukuri twebwe nka rwiyemezamirimo nka kampani de koko ibintu twarabitanze biri kuri tele. Batsindiye isoko mu kwa mbere ku itariki 30. Isoko ryagombaga kumara amezi abiri. Hanyuma baduha bodokomande ingana na 130,500,000. Iyo rero utwara biriya bikoresho umurenge uguha umuntu wabo ugomba kujya ubara imodoka ukuzimennye akaba ari imodoka. Izo procedure niko zagenze, imirenge yose twamennye mu ibintu niko byagenze. Hanyuma iyo barangije babona ibintu byose byuzuye baragusinyira ko ibintu babyakiriye. Imirenge yose uko ari 12 rero niko twabigenje. Tumaze kubona ko turangije ibintu dukora fagitire tubijyana ku karere. Ku karere ntabwo byishyurwa n'umuntu umwe nk'uko bavuga ngo dafu byakabaye bibazwa abantu benshi hariya, bikabazwa executive, bikabazwa DM, bikabazwa byabazwa benshi kuko fagitire inyura mu ma office arenga 6. Bose baverifiya. Sinibaza ukuntu rero twaba ibintu tutarabitanze bikava mu mirenge babyemeza ko bihari bikagera ku karere bikanyura mu ma office 6 kandi bose baba bari guhamagara. Noneho byarangira ibintu byabaye mu kwa kabiri, uyu munsi tukaba turi mu kwa munani, bakaba bavuga ko ibintu tutabitanze. Ibintu twarabitanze ahubwo twe tubona hari ikibazo. Ni ku bantu bavuye ku karere bakajya kodita mu mirenge kandi batahamagaye ababyakiriye kugira ngo baberekaho ibintu biri. Hakaba harabayemo kwibeshya mu buryo bwo kubirebaho biri kuri tele kuko ubundi wabyakiriye niwe wakabaye yerekanaho ibintu biri.
rero iyo ugiye ku murenge cyangwa ukajya mu muhanda uri wenyine ntushobora kumenya ibintu byose aho bagiye babimena hanyuma murabimena gusa cyangwa haba harimo no kubikoresha urumva najya ngubwirizo kuko ntibari riteye isoko twe turabimena tukabibaha cyane ko harimo n'ibindi bikoresho twari kuzabaha bijyanye n'amasima za ferabeto amabota abaturage bari kuzakoresha ariko ubundi viyu uko ikora twe turasupplying ibikoresho abaturage bazakenera bari gukora kuko umuhanda ukorwa n'abaturage numva ngo mwebwe ntabwo ari mwebwe mukoresha abaturage oya ntabwo ari tudukoresha abaturage bakoreshwa n'urwego rw'umurenge hanyuma noneho murumva ikosa ryarabaye hehe ikosa twe tubona ryaraturutse kuri bari abayobozi bavuye mu karere bakajya kuri tele bagombaga guhamagara abayobozi b'imirenge bagiye bakira biriya bintu noneho bagakora audite nabo bahari ku buryo iyo mibare bayihuza ubwo rero kubera ko bo batanze imibare itariyo kandi ibintu bihari kuri tele birazamuka bigera ku karere bibyara umwuka mubi kandi kugeza ubu ibintu bihari gusa ikidushimisha ni ukwenda ribwe yatangiye kubijyamo irajya no kuri tele koko noneho bagere hose bamenye ko ibintu bihari turatekereza ko ibintu bizagenda neza hanyuma mwe ibintu mwari ni ukuvuga ngo mwari mwarangije no kubitanga nta kibazo mwari mufitanye n'akarere kari karanabishyuye twebwe kuri iyo bodo komandi bari batwishyuye ahubwo ntekereza ko wenda akarere nako kabigizemo uruhare mu buryo bwo kubikora kuriye nko guhagarika abakozi nubwo batabirukanye burundu babahagaritse twe ikibazo twari dufitanye cyari izindi bodo komandi basohoye nyuma bishyuwe tutishyuwe hanyuma rero tutazishyuwe tugerageza kubabwira ngo tumvikane baranga ariko mbere yaho natwe bari bashatse ko twumvikana tujya ku karere turumvikana nyuma babonye bije igiye babona ntibazabona amafaranga yo kutwishyura bahitamo kutubwira ko ibyo bintu birangiye twebwe tubabwira ko atari ko procedure yagombye kumera babyanze tubamenyesha ko tugiye kubarega mu rukiko turabarega baranabizi bari babizi neza ko twabareze mu rukiko ntekereza ko biriya abayobozi b'akarere babikoze kugira ngo hari mu rukiko wenda bazabone ko bazavuge ko bari baragize ikibazo cya mbere nda cyatumye batita ku kibazo cya kabiri abayobozi barindwi bo mu murenge wa Busasamana mu karere ka Rubavu bahagaritswe by'agateganyo ku mirimo yabo kubera uburangare baherutse kugira bigatuma hari urubyiruko rutegura rukanakira umukino w'umupira w'amaguru wahuje abantu benshi muri ibi u Rwanda ruhangayikishijwe n'icyorezo cya COVID-19 abafatiye ibihano n'ubuyobozi bw'akarere ni umukozi ushinzwe imari n'ubutegetsi wari wasigariye umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Busasamana ubwo iki kibazo cyabaga abanyamabanga nshingabikorwa b'utugari dutatu n'abayobozi b'imidugudu batatu guverinoma y'u Rwanda yahagaritse imikino ihuza abantu umupira w'amaguru mu rwego rwo kurinda abanyarwanda kuba rwakwanduzanya COVID-19 ariko muri uyu murenge bamwe mu rubyiruko bateguye imikino y'umupira w'amaguru yahuje abantu benshi ari nayo mpamvu bamwe mu bayobozi b'uyu murenge bahagaritswe aba bakozi bo mu murenge wa Busasamana biyongereyeho kuri 16 bo mu karere ka Rutsiro bahagaritswe by'agateganyo barimo abanyamabanga nshingabikorwa b'imirenge itanu bose bakurikiranwe yo kunyereza umutungo wa leta umuyobozi w'akarere ka Rutsiro ayinkambiye Emerance yatangarije umubavu ko bahagaritswe by'agateganyo abanyamabanga nshingabikorwa b'imirenge bazize gucunga nabi umutungo wa leta aba bayobozi kandi ngo bahagaritswe amezi atandatu aho basabwe gutegereza ibizava mu iperereza kugeza ubu ntabwo biramenyekana niba baratawe muri yombi meya y'inkamiye yabwiye umubavu ko abayobozi bakekwaho kunyereza ibikoresho byari bigenewe kubaka imihanda ya VUP ndetse asaba abaturage kutumva ko igikuba cyacitse akomeza avuga ko serivisi zatangwaga n'abahagaritswe by'agateganyo by'umwihariko abanyamabanga nshingabikorwa ko zitazahagarara kandi ko nta muturage uzabura serivisi akeneye ku murenge abanyamabanga nshingabikorwa b'imirenge bahagaritswe nabo mu mirenge ya Nyabirasi Ruhango Mushubati Rusebeya na Murunda Abagize inteko ishinga amategeko baherutse gutorwa mu gihugu cy'u Burundi bemeje Depute Daniel Gerase Ndabirabe watowe mu ntara ya Kayanza nka perezida w'inteko gusa itorwa rye ntiryitabiriwe nabo mu ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi bya SNL Bwana Ndabirabe yatowe ku majwi 90% 123 vice perezida wa mbere w'inteko ni Depute Sabine Ntakarutimana naho Abel Gashatsi wo mu ishyaka Iprona akaba yatorewe kuba vice perezida wa kabiri w'iyo nteko y'u Burundi abadepute bose 32 bishya
ishyaka rya seneri ritavuga rumwe n'ubutegetsi buriho ibigeze binjira muri ibyo bikorwa byo gushyiraho biro y'inteko inshinga amategeko y'u Burundi bakavuga ko amategeko agenga aya matora yabaye yateguwe hagamijwe gukumira iryo shyaka rya seneri Depute Daniel Gelase Ndabirabe watorewe kuyobora inteko inshinga amategeko y'u Burundi azwi nk'umwe mu bategetsi bakomeye b'ishyaka CNDD-FDD riri ku butegetsi aho kugeza mu 2016 yari umuvugizi waryo nyuma yaho ngo bwana Ndabirabe yagenwe kuba umunyamabanga ashingwa ibikorwa ushinzwe ubuzima bw'iryo shyaka no gukurikirana ibikorwa byaryo ishyaka seneri rivuga ko abadepute bo mu ishyaka CNDD-FDD riri ku butegetsi ari naryo rifite abadepute benshi mu nteko ryakoze ibyo ryishakiye mu ntumbero yo gukumira abadepute ba seneri muri iyo biro agatorwa asa uyoboye iri shyaka rya seneri wanatowe mu ntara ya Ngozi atangaza ko ingingo ya 19 n'iya 20 z'amategeko agenga aya matora yahonyowe kugira ngo bakumire abantu kanaka agatabo bwana rwasa amenyesha ko ibyo bitazababuza gukomeza ibikorwa by'inteko ishinga amategeko batorewe avugana n'abanyamakuru bwana rwasa yagize ati ibikorwa by'inteko ishinga amategeko si ibikorwa bya biro gusa bikorerwa mu myanya no mu bikorwa bitandukanye mu gihe badashatse ko tuba muri biro ni ibintu bisanzwe ntibidukuraho kuba abadepute ibikorwa by'inteko ishinga amategeko tuzabikomeza mu nteko ishinga amategeko iheruka agatorwasa yari vice president wa mbere ishyaka rye byatangajwe ko ryegukanye umwanya wa kabiri mu matora y'umukuru w'igihugu yo kuwa 20 z'ukwezi kwa gatanu ryegukanye imyanya 32 mu nteko ishinga amategeko ishyaka uprona ryegukanye umwanya wa vice president wa kabiri w'inteko ishinga amategeko y'u Burundi rifite abadepute babiri gusa ni mu gihe CNDD-FDD iri ku butegetsi ifite abadepute 86 iyi nteko rusange yari ya mbere yatangiye kuwa kabiri tariki ya kane z'ukwezi kwa munani iyobowe na Vena sinzi nacyo umudepute ukuriye abandi mu myaka nk'uko itegeko ribivuga akaba yaratorewe mu ntara ya Gitega Umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Mbazi w'Imabera Clemence yanze gusezeranya umusore witwa Nzindukiye Imana Jeremy n'umukobwa witwa Byukusenge Claudette abashinja ko umusore ari umwicanyi. Ubukwe bwa Nzindukiye Imana na Byukusenge bwagombaga kuba ku wa 30 Nyakanga 2020 ku biro by'umurenge wa Mbazi aho bagombaga gusezerana ku mategeko. Ku munsi aba bageni bagombaga gusezeraniraho mu gacu uyu musore atuyemo mu mudugudu wa Gahanga Kagari ka Ruhanga umurenge wa Mbazi mu karere ka Huye hari haraye habaye imvururu zakubitiwemo umuturanyi wa Nzindukiye Imana. Uyu musore avuga ko Imabera yanze kumusezeranya mwita umwicanyi nyamara ngo yanavuye ahabereye ibi amaze gusobanurirwa ko Nzindukiye Imana atari we wakubisenya byenda Yohana Gitifu ngo yabasanze ku murenge bategereje yanga kubasezeranya avuga ko uyu musore ari we wakubisuriya munyabyenda Gitifu w'Imabera avuga ko umuryango wa Jeremy avuka muzweho kugira amahane nyamara umuyobozi w'akarere Ange Sebutege yagiye yasanga umuntu uteza ikibazo muri aka gaca ari umukwe w'uyu muryango witwa Sibo Rugira Jonathan uyu Sibo Rugira ni we wakubise Yohana umugere byitirirwa Jeremy bituma adasezeranwa Yohana yemeza ko amukubisa ari Sibo Rugira Jeremy na Claudette babirenganiyemo bavuga ko icyo bifuza ari uko Gitifu w'Imabera yabishyura 180,000 bari bakoresheje bitegurira isezerano kugira ngo bazongere bitegure bagenda basezeranye Gitifu w'Imabera avuga ko icyo yari yashyize imbere ari umutekano akavuga ko nta mutekano abantu batatera imbere avuga ko uyu musore n'umukobwa bagenda akabasezeranya bo bakavuga ko atari ugupfa kujya gusezerana ahubwo bakeneye amafaranga yo kongera gutegura ubukwe Ikindi umuryango wa Jeremy ukeneye nuko Gitifu w'Imabera ya usaba imbabazi akawusubiza icyubahiro yawambuye wita bicanye nyamara abaturage bemeza ko uyu muryango ari nta muntu urica Umugore witwa Uwimbabazi Irene wo mu karere ka Ruhango yatangaje ko abagizi ba nabi bamuteye mu rugo rwe bakamukubita bakamufata ku ngufu bakamukubita kugeza ubwo bamukomerekeje gusa urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwo rutangaza ko ibizamini byafashwe byagaragaje ko ngo atigeze asambanya Uwimbabazi utuye mu mudugudu wa Muhororo ya mbere mu kagari ka Buhoro mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango yavuze ko abagizi ba nabi bamuteye mu rugo rwe bakamufata ku ngufu barangije baramukubita ngo baranamukomeretse ibi ngo byabaye mu ijoro ryo kuwa gatatu tariki ya gatanu kanama ahagana saa saba z'ijoro aho Uwimbabazi asanzwe atuye yavuze ko bamuvanye mu nzu ye muri icyo gicuku bamujyana mu rutoki ruri hafi y'urugo rwe abariho bamusambanyiriza baranamukubita muri Gashantare 2020 nibwo umugabo wa Uwimbabazi witwa Nzayisenga John yakubiswe n'abantu batamenyekanye bimuviramo urupfu gusa hari abafashwe bakekwaho kugira uruhare mu rupfu rwe ariko bararekuwe barataha bivugwa ko abishe Nzayisenga John aribo bashobora kuba banateye urugo rwe bagahohotera umugore
umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruhango Mfuyi Soni Beata yavuze ko iki kibazo cya Uwimbabazi Irene kiri gukurikiranwa n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB bityo ko ariyo yabibazwa ati icyo kibazo kiri muri RIB niba wenda ari amakuru mushaka babafasha urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwavuze ko rwakoze iperereza ryimbitse ndetse ko ibizamini byo kwa muganga byagaragaje ko uyu Uwimbabazi atigeze asambanya RIB yagize iti iperereza ryibanze ku kibazo cya Uwimbabazi Irene utuye mu karere ka Ruhango bivugwa ko yashimuswe agasambanywa ku gahato n'abantu bataramenyekana nyuma yaho RIB imenyeye amakuru yohereje itsinda ry'abagenzacyaha aho icyaha cyabereye yegeranye ibimenyetso kandi yihutira kugeza uwahohotewe kuri Isange One Stop Center kugira ngo ahabwe ubutabazi buhabwa abakorewe icyo cyaha iperereza ry'ibanze rishingiye ku bimenyetso by'abaganga rigaragaza ko Uwimbabazi atigeze asambanywa ibindi bimenyetso byakuwe ahabereye icyaha biracyasuzumwa na Rwanda Forensic Laboratory kugira ngo hamenyekane ukuri ku kibazo cya Uwimbabazi ndabashimiye cyane mwe mwamajije gukurikira amakuru yacu reka mbifurize kugira ibihe byiza cyane birimo amahoro n'umutuzo byose bituruka ku Mana mukomeze mugira ibihe byiza cyane turabakunda mukore subscribe.